Basiki Comedy. Njye nawe ni umwe kwa mbere uriye. Ngo mwari mwanabyambariye rero. Ntabwo nakajya gatwumve. Ndazanyu. Gatwumve. Zana hano, zana hano nkwereke. Babarira uzane, babarira uzane. Shashaka kumva. Tega amatwi. Tega amatwi. Ku munwa. Hey, oya oya oya. Have da. Iki cyo kiba kiri kuneka. Umuco w'agati urasanga niyo sose cyayimaze. Nanirwa kurya. Zisosi gusa mwamaye kunuzaye nkajya. Yitwa nguki? Yitwa nguki? Samusoni. Bashise none. Samusoni se ajya kera Samusoni yari mu mwaza. Mwana w'Imana se uwo. Samusoni se ntabwo muyizi. Samusoni. Samusoni. Mwe ntabwo muzi mu kurya ibyo musanze. Izo hano mbumvire. Jurya ngajya nkwi uri umusinzi kuba kwiyahuza amasosi. Ariko bino bintu bishobora kuba bikuza. Dore kintu ukuntu kingana. Oya, dore amabingo ufite. Dore amabingo ufite kuri Ni biriya umunyu, gikini. ni umunyu. Impamvu nakora nuko mwanyima. Ibyo se afite ni ibiki? Isosi. Yose isosi yavuye mu ki? Si Samusoni ndamufite. Ko nta bwenge ugira Samusoni. Haguruka ubu. Samusoni. Genda watajya udusanga dufite Genda. Samusoni ufite isosi. Afite umushyitsi mu kanya Nta ngo wabona. kema. Muzagenda. Wowe se ntugiye? Aho bampa ku gasosi niyo yayo. Tureka ibintu by'inda. Uranywa isosi urya Samusoni ngiye ko ari. Munyumvire iyi nkindagira y'indya mbi. Waje ujya ariko ati. None usatse uriya buronu ugiye ngo niwe ugira indya. Ni kuko ni gase. Umugabo ni ubu yijuse. Ijute rero. Mukanya Ijute, ijute. Ijute. Gikuritse. Ijute. Ako gasosi uretse indi. Akira. Inda mbi. So yaranagowe. Uramaze. Yagiye. Ibi bintu nibyo byeze muri iyi minsi. Muri buru. Kiriya kivuye hano cyifashe ngo Buriya. ngo Samusoni kandi n'ikiza kandi bazicya tamu. Izina ry'Imana mwashyira aha ngaha da. Ukuri kw'Imana. Wese aje kurahura se. Ndakubaza wamutumiye gute? Ese njye hano ngira urugo. Yaje ate? Waje ute? Wazanywe n'iki? Wazanywe n'iki? Numvishe Nyine urukaranga. ndakubaza wazanywe n'iki? Rwuzuye. Ndikukubaza wazanywe n'iki? Subishe wowe. Ibyo ntabwo Nese wazanywe ni n'amaguru. Hano uko ubizi uzi hari Rero umuhanda. amaguru tuzarunyuze. Ugera uhindukire ahari ikintu harebe. Oya mwakire. Mwakire wowe mutumiye. Ajya mwashaka ukuntu. Urakwakira kwakira Oya, ni byiza oya. Imana yabiguhemba. Oya reka nyaruka muzane mwakire. Gute? Shaka. Rebye. Ahantu. Ubundi wowe niwe Ucyuzuze. wowe wamutumiye se? Ucyuzuze. Uranamwakiye. Ubundi icyo ngicyo cyose ucyuzuze. Ariko se Ariko reka ndamuzanire ifunguro. Abanze nawe arebe Jesus, ukuntu Jesus, Bura Jesus. aha njye burafite agasa. Ha, blood of Jesus, blood of Jesus. Kino nicyo cyamazaga. Waruye kuri kino Ariko nanjye ndatebutse. Akira. Akira dore ubu usanze twarangije. Ibi byo ntabwo wabijyaho. Tugira kiza. Ibi byo ni ibi aba ari iby'abagabo. Kwahinduka. Guhindukira ariko. Neshe ikiyiko nkwere. Ubu si wowe wamutumiye ikibo nanjye. Neshe ikiyiko. Ndetse ngiye mutumiye hano hari ubukwe. Niza ku gihiko basi nkwere. Mbabarira unyumvire bamuhaye ujya nanabuze icyo abirisha. Muka- Mereza mere. Mukanya yakubwiye ngo mufashe kurya kandi wahaze. Nahaze. Ariko gikeneye ibiryo. Gira bwangu. Witwa nirire Samusoni ngo waburonera. Munyereka aho Uvuga ngo ni Samusoni. Munyereka aho mwakarangiye nje nkozayo. Uko ushaka gukozayo. Nje nungayo. Ariko iyi Ego nyana kizanye y'ingana iki kizanye imigisha mike. Buri inuze Dore niyo. Zira. Ariko cyarimo. Hafi. Arashaka. Wabihashye urashaka gukozamo wabihashye. Si wowe. Oya. Siga basiki uzanye uruda. Ndabona ko gabasiki we Barindura. Menye ko biba byaturuhije. Ariko bwo urebye byari biryoshye kuko impumuro yonyine iri aha ngaha agikojejeho. Oya n'umusuzi waguhumurira kuko ibi biryo biracyanaryoshye. Igusura ikiko kirakubita. Indagire. Bo. Cyakoze mwa. Gabasiki. Ndashaka kunega icyari kikuzanye. Ngiye rwose uvanga. Kinzanye. Ubundi mbere na mbere nk'uko mubizi nta bukwe ubundi butagira abasanzwe. Ubundi ndi kwibaza umuntu wagutumiye byanyobeye jewe. Nanjye ndi kwibaza igituma yicaye aha ngaha naye byanyobeye. Ntabwo nicaye ndasutamye. Uraza kuba wicara urasutamye, ngo usutamuka nyine ugende. Nakubwiye ahari innyo herekeza igihimba. Aho wacutse ntabwo hasi, ntabwo buriya umuhanda bawufunze. Taha, taha. Ni ubusazi, ni muri corona ku buryo bavuga ngo ni saa 12 ugera mu rugo, ngo ushatse wajyaho no mu gitondo. Ushaka ko ugiye kuhaguma? Washatse narara. Ariko wangije kurya. Mwamazi. Ku bundi wowe bamutumiye. Ndakwiyamye, ntamutumiye, mubaze imba invitation namuhaye. Yose dore da, ubu n'isafuriya yayica. Yo arutwa n'uyu mushwi. Wande? Uyu mushwi buri gihe wabereye aha ngaha Umushwi. uyiturije. Aho mushaka ukuntu no mushwe bakaba bamuntekera isosi. Ah, karabaye. Ikeme ibyo tujye tubateka isosi, bati wowe itungo ngo bagutekemo isosi uri nkande. Ariko niyo sonzi, niba ari isonzi, niba Oh, nagufasha None yayica nkamuherekeza. ngo Samusoni. Vana indura, namufasha nkamuherekeza nkamugeza Wowe imbere. wowe uri kwepurima. Kumugeza imbere ngo tuye atahe. Hari ndura. Iki? Gucyura ujyaye ndi kubona. Wamerekeza da, wanyerekeza ubundi nkitahira. Naka naka abagabo. Nese hoya, nako mu nyanja. Inyanja se ya Ushaka kumuherekeza? Icyazwaho. Naza kuzikombera mu Icyazwaho, nazijyana zose. Ariko ubundi wowe wamuhaye, ikibazo ufite ni iki ujye warire? Akira da. Wanyweye isosi, wariye Samusoni. Akira utagira ngo nakwimye. Ariko harimo n'iyikwa. Wariguze. Hoya. Warihashye se? Uretse ko rihiye. Ngo tuve mu maso nyine, nakubwiye iyo nnyo yerekeza aha, yerekeza amano. Nka gutya. Mbona urenga. Ariko ubundi nawe uri intinda. Warekera. Ninde? Ndi kwibaza ukuntu wamubwiye ngo hano hari ubukwe. Nanjye ndi kwibaza impamvu ubwo ngo ugiye kumucyura nkabona urasutamye, wabaye. Ubundi gutya unyura ubundi. Wa mugabo. Icazwa hamwe. Unyura nkanjye. Babara ucazwa hamwe. Je, ibi byose Icaza ha mwanyura hakiri kare. Ariko nabiza akanategereje naka. Munyura hakiri kare. Mwereza. Hafi uretse. Mwereza se. Waretse nkikombera kuko uri mu biki, kanikombere, ibindi byani ibiki. Nawe iriya ndayiti. Haguruka mugende. Aya ngo umuntu ngo arya ingana umurizo gukamunanira. Nzajya maha utumire. Aha se nyine nimba ari wowe mugabo nyine urahaha. Kanacura cye. Kiragucura. Se, urugo rurataha gute? Ubundi kigucura mu biki? Ariko nyine gutya ubundi kigucura ukaba Hajya hajya reka hajya hari ikirago. Wowe icyayi wanyweye ni bwoko. Hari ikirago rurararahura. Ndi kubona ko rwatinze gutaha. Ariko urarara. Wenda ryama. Uraryama se he? Ku buriri ndetse. Ngende yirangira aka ngako gakoma n'ubundi ndabona. Twose ndaza. Shaka ibyo. Najya guha koma. Kanebuke hari ibindi byo gukomba bihe byinshi. Byinshi cyane. Bicaye se nyine. N'ibindi sha. Wowe na rega nawe wagira ngo muranarisangira. Ahubwo ndaza gushakamo utuntu two koza, niko ndajya nkozaho. Udukize. Munshakira n'utuzi nunyuguze. Ubundi uru rugo ni urw'abagabo. Iyo uhageze ukabura ikijumba ufata iki Dore. Ariko apana Samusoni. Ari nabibonye isosi yarayishe kare. Yaza. Impamvu nari ndi kukwima. Yaza kunyuguza. Ndicaranye. Ushaka wicaye mu mahwa. Aye. Aha, kaniyicarira. Ariko washaka n'uburyo ki wicara mu Bitwa Ese ino sosi nimuhe ayinywe? Akanywa inzoga. Ayinywe se yayi ni ubunyobwa yaguze. Azitetse gutya. Ni umunyu waranaheze nawo. Uko itetse noneho byabaye ikibazo. Ni urukwi se wazanye? Hoya. Ah, Naza. ni urukwi. Iyi nyi. Iyi boro suzi ko Kandi akwica agatima ashaka nkabika nkatira akarisha agatima mu Iyo kanya. ndayishyira se ayigaburire. Iyo ndasa n'indi uyita. Njye na telefone ariko tuyitayeho. Mwiteho se ko iri ahangaha, ahubwo njye ninjye iri mwebwe kuba iba ariho na Noneho, Ubundi wowe ndacyakubaza wamutumiye gute? Nanjye ngo umuntu urahangaha. Ariko kuyitumira twatetse nk'ibijumba ukajya twatetse tamusoni. Agiye kumurebera imineke ko nzi ko ihari. Imineke irahari. Reka da, kereka igishishwa. Umuneke se ya Reka nkubaze, uru ruhinja ibyo biryo bibutura bisange wa yaruka ukabimuha. Wamere ahubwo uvuze nk'umuntu w'umugabo. Bajya uracumbaraje. Buriya gutyo. Aha. Gutyo waba ubaye umugabo, ngaho se nawe. Ubundi njyewe ndi umugabo. Umugabo. Nubwo bamuhereza. Mbikore nk'umugabo. Umuhereze. Nari bireka mbikore nk'umugabo. Akira. Akira, singoreje se. Iki ibi ngibi n'ubundi byari ibyanjye. None se wewe Ndaza tutagiye kunyuzaho utuzi nunyuguze. Tutaruhanyije wadufashe ugataha. Ararara. Iwanyu hose ari iwanyu. Oya, Okay. bazi iki wibitinda. Kuko Nimutse. niba bagutumiye n'ubundi ikiraraho ni wowe urakirara. Ziba nimukiye hano gutaha, uri kumva? Urumva nimba yimutse natwe twimutse, ubu turi mu rugo rwanyu turi kubarira. Mu Wimukanye se nande? Yavuze ngo Nyine yimutse. wimukanye nande? Nimba Wimutse se hano turi mu ishuri, wimutse Wagize amanota angahe? Amanota se? Amanota si ikibazo. Iyo ni iki? Iyo watsinze urimo. Majani, ni amanota angahe wimukiye? Ahubwo watsinze iki? Ishyamba ryose nashyize hasi. Ariko nizeye ko wateye, ko wagiye utema kimwe ugatera bibiri. Ubwo nagiye ntema byose nkasigariraho. Haranamye mbega ku gasozi hambaye ubusa. None mwezira ahangaha ko mwaririyeho byose bikaba byashizemo, hariho bingahe? Wakombyanga, urabura ikintu ufata. Ubu si ubunyobwa? Waburiye. Si sopatomu? Wacyo umuntu Kivu Fresh. Kivu iki? Kivu Fresh, nindangiza mbihahe nyina y'imbwa nzima. Fresh se byandi abajama bajyambye ngo ni fresh. Ngo nari. Yego, nari ngo ni fresh. Fresh. Ngo naribi, unyumvire, ngo naribi. Naribi kuba yaje kurya ibiryo byacu. Byanyu mugira ibiryo, muri muzabaha ibiryo mubeho ni ibyanyu. Ubundi bwo nakwigendera niba byose. Gira ubwanwa masha. Ndajya kutunyuzaho utuzi. Nawe ubundi urugo rw'abagabo na Ndajya Ko mbona bijyanye. Ndajya kunyuguza nyine. None se tubwire. Zisana. Arabura icyo acyura. Ubundi ugeze mu rugo rw'abagabo ntabwo abura ikintu ucyura, nibwo bakugereka akaje. Ntacyo ubu. Nitwa Tarapu nk'ibisanzwe. Wababwiye? Ngiye kubabwira. Nanjye nitwaga Basiki. Rero niba bakunze iyi video, kora subscribe, Kandi kukazogera. Like, share, comment. 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.